وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كنت بزو umuvandimwe abaza ati se iyo umuntu yumva ruqiya umutwe ukamurya ibyo bishatse kuvuga iki? Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ruqiya icya mbere kuri uwo muntu uyumva ikamubabaza mu mutwe cyangwa se umutwe ukamurya, icya mbere akwiye kubanza kumenya neza no gusobanukirwa koko ruqiya icyo ari cyo n'ibyo ari byo, niba koko iyo yumva ari ruqiya cyangwa se ari ibindi by'ibihimbano abantu bashyiraho bakita ruqiya bitari ruqiya. Ugomba kubanza kumenya neza niba ari ruqiya. Hanyuma icya kabiri, ugomba no kumenya neza niba uburyo ikuryamo ari uko ari ruqiya cyangwa se ari ubundi buryo bushobora no kukurya uramutse ushyizemo n'ibindi bitandukanye. Kuko urugero nk'umuntu wumvira mu ijwi rihanitse, uyu nguyu ashobora kubabara umutwe icyo yakumva icyo ari cyo cyose. Cyangwa se umuntu urimo kumva ibintu arushye, uyu nguyu nawe ashobora kubabara isaha iyo ari yose cyangwa se kubabazwa n'icyo ari cyo cyose. Bityo banza kwemeza neza ruqiya icyo ari cyo, hanyuma ukemeza neza niba koko ariyo ikurya ibindi bimeze ibindi bitandukanye. Iyo ubishyize mu masaha nk'ayo ngayo cyangwa se mu bihe nk'ibyo ngibyo, ntacyo bigutwara, icyo ngicyo ukacyemeza neza ku buryo budashidikanywaho. Hanyuma ikindi nanone, ukareba uburyo n'imiterere uba urimo. Kuko hari igihe umuntu ashobora kuba arwaye amaso akumva ruqiya arimo asoma n'igitabo cyayo, hanyuma amaso akamurya bitewe n'ibyo arimo gusoma, agakeka ko ari ibyo arimo kumva birimo kumutera kubabara cyangwa se ko ibyo arimo gusoma runaka ari byo bimutera kubabara, nyamara ntamenye ko ari ikibazo cy'amaso. Kimwe no gusoma Qur'ani, ushobora gusoma Qur'ani umutwe ukakurya, ariko ari ikibazo cy'amaso atari ikibazo kindi cyo ushobora kuba urimo kwikanga. Bityo umwanya ufata usoma Qur'ani ukakurya umutwe ukakurya, ukwiye kuwufata usoma n'ikindi nacyo kiri ku mpapuro zisa nk'iza Qur'ani, ukareba niba umutwe ukurya cyangwa se ugira umunaniro, ukanafata n'igihe gihagije nk'icyo ufata urimo usoma iyo ruqiya cyangwa se Qur'ani ituma umutwe ukurya, hanyuma ukemeza neza niba ari yo koko nkayo cyangwa se ari ikindi kibazo ariko kigendana n'igikorwa wakoze kikibangamira. Hanyuma iyo bimaze kwemezwa ko ariyo, icyo gihe uba ugomba kwegera abamenyi basobanukiwe ibijyanye no kuvura bakoresheje ruqiya kugira ngo bagusuzume bamenye niba nta kindi kibazo ufite cyihariye, kuko hari igihe gishobora kuba ari ikimenyetso mu bimenyetso byo kuba umuntu ashobora kuba yarinjiriwe n'imyuka mibi y'amashitani. Bityo iyo bagusuzumye bamenya neza niba nta kibazo ufite. Ariko akenshi icyo twahumuriza abantu nuko impamvu nyinshi ziba zihari zitandukanye zirushya abantu bakikanga impamvu z'imyuka mibi kandi ntaho bihuriye. Hanyuma ikindi, umuyisilamu aramutse anemeje ko ari iyo myuka yamwinjiriye cyangwa se yamusagariye, icyo gihe abagomba guhagarara bwuma no kwirinda kugira ubwoba no kwirinda kugira igihunga no kwirinda kwiheba no kumva ko ibyo ngibyo ari akagerageza gato cyane Imana imuhaye, kandi agomba kwakiza yombi yishimye kandi anezerewe nta n'ikibazo afite, ari nako ahangana no kugira ngo ibyo bimuvemo aciye mu nzira z'idini kandi zemewe muri Islamu, hanyuma agakiza uburwayi bwe. Wallahu a'lam.